ni akajagari ababaza ati se kuki mwansinyiye inzu umubona ari akajagari na Manuel nabimubajije nibagetera umutima mu nda baragizwe ibibandaho ntihagitemba mata n'ubukirwe ritera imirambaho kamarira imfubyi n'abapfakazi ntabwo yatwemerera kuryama dore inzara dore ubukene biravuze ubuhuha igihugu cyose dore ubukire dore umurengwe bibarizwa mu maboko y'ibifi binini kwikubira no kwikanyiza bibarizwa mu maboko y'ibifi binini twaretse tukiga kubana tukava mu macenga kuko twese tuziranye twaretse ibyo kwitwaza moko burya twicura inzindariyo yinyita amazina twibuke ko inda yarara n'inzara buracya mu gitondo ikazihinduka n'inzigo dukeneye kwiga gusaranganya igeno twagenewe abatoya n'abakuze twaretse tukiga kubana tukava mu macenga kuko twese tuziranye twaretse ibyo kwitwaza moko burya kwicura izindariyo yiyita amazina twibuke ko inda yararanye inzara buracya mu gitondo ikazinduka n'inzigo dukeneye kwiga gusaranganya igeno twagenewe abatoya n'abakuze umugabo ngaseka imbohe uragize kupfutsa amenyo n'amabuye umugabo ngakira ubugaga kurita izindi mbwa yibagirwa bwangu umugabo utazi agakura niwubaga imitagumba nsiga nkomokomo isari yasumbye isesemi ryajugunyirwaga imbwa byirira shebuja ndebera nawe abazunguzanyi baricwa barakubitwa baratote mukomere cyane umukunzi wanyu Makondo baramukije nk'uko bisanzwe nubwo nari impuze gato ariko ndahari ntimugire ngo warabona agiye ndahari gusa ntabwo mfite ibintu byinshi cyane nza kuvuga uyu munsi mfite ubutumwa nandikiwe n'abantu batandukanye hari abashima hari abavuga ati natwe hari icyo tugomba gukora tugafasha FRN ni iyacu nanjye ndabakangura mbabwira ngo FRN mugire iyanyu kubera ko numara kwigira iyanyu ukayigira iyawe ntabwo umuntu azakunyara uzaba wikingira ariko kuguma mu bwihisho kandi uri kurenganywa uhigwa n'ukurenganya ndumva ko ubumuhaye uburenganzira bwo kukugira uko ashatse hari rero abantu bo muri Michigan bose bahavuye bahunga intore harimo intore yitwa Claude iyo ntore rero ikaba yitwa Claude Bayisenga hariya muri Grand Rapids n'abandi bari kumwe harimo uwitwa abantu mubanshakire mubanze mubwire ko mubazi harimo uwitwa Kandere n'amazina harimo Christina Munyana hakabamo harimo Solange hakabamo uwitwa Ange abakaba bafite idini rero idini hariya ngo ry'intore nyine ry'intore ku buryo ngo ni amakuza ubutumwa ndabufite nibwo ndi kuremwa amazina nzabusoma mu kiganiro kizakurikira akaba ngo Bernard Makuza ngo yaraje aruhukira mu iryo deni kuba Makuza ajya gusenga si ikibazo kuba yazanye ubutumwa bw'uburozi ubutumwa bw'ubutore bwo guhiga abantu ibintu nk'ibyo ngibyo ni amazina ni menshi akaba n'ubita Deo Johnson w'imasisi hakabamo Kadugari ntumbaze aba bose rero ni intore zirangwa muri Gwaba Pizza abantu batuye aho ngaho ku buryo umuvandimwe yaravuga ati genda havuye ahantu ntabwo nahaguma hameze uku nguku urumva ko ni ikibazo gikomeye
ubwo rero ubwo butumwa nzabasomera hanyuma rero hari ikintu nashatse kuvuga ariko uyu munsi mwabonye ko president Nahimana yagaragaye hari ibintu njye mvuga mako nabwira abantu bangu ndumuruzi nge ntabwo ndoga iyo nimutse ndimuka hari uburyo Imana impa kwimuka mu gitekerezo nkagenda nkareba ibintu nabwira umuntu nyabo n'ikintu gikore cyangwa umuntu tukavugana hamwe ntoke basi genda uzirebera yahura n'ibyago ati ni mako wandoze ntabwo ariko biri iryo ejo nababwiye ko narabwiye ntese kuki muhora mwitegura utuntu duto cyane kuguhirwa gusa ibyago bibayo mwabigenza mute mujye mwitegura ko ibyago byaza kwango nibiza umenye kubyitwara mu byo nabibabwiye mbagwa ntize nk'ubu Jean Paul atandukanye na Nahimana byagenda bite nyamara byari bibaye ayo makuru nayo bari kuma ndabizi neza ko batayampereza ndabizi pe nayo bari kumeza sinize menya ko president yarwaye gyewe urumva ko nyine bashinzwe ubutasi nyine namakuru itangazamakuru urumva ko bari bahangayitse nange rero biriya bintu nabivuze nta makuru nzi ariko byanjemo ndabone mvuga iryo jambo murabona rero ko yageze iyo goteri izuba yaje uyu munsi ariko yazanye ubutumwa budasanzwe ati corona bashobora kuba baramukanze akamubwira ati urakurikirwa kandi uri ku mwanya wa perezida ubwo rero niba udakanguriye abaturage ko corona imeze nabi ubwo nawe tuzakujyana aho twajyanye Magufuri cyangwa twajyanye inkuru nziza n'abandi n'aba Juvenal ba hano muri Haiti ubwo rero niba barabimubwiye bwa mbere ntabyemerera bakamuhonja ubwo wasanga niyo mpamvu yavuye avuga corona ntabwo musetse ndindi murabona ngo umugabo ngasuka imboye ntabwo musetse ariko rero sensibilisation yazanye ya corona no iteye ubwo ariko corona ni yande corona ni ya Bill Gates corona ni business corona ni ikintu badukinze mu maso babanje kuza na Ebola muri Afrika ngo barebe kwica ibintu biranga nibo bayikoze barabangije bazanye corona inkingo ari guteranya Afrika nizo barimbura ntacyo zibakingiraho ibindi cyabihagaza ndacyabivuga ndi kuri ubu butaka ikindi ngo muri corona ngo ubuzima burahagaze nta ntambara kumbe bari kwitegura uburyo bafata Afrika yose ntabwo ari abantu ubwo rero iyo winjiye kuri uyu mwanya w'uperezida buri umuntu munini ugomba kugenda n'abayoboye isi niko bimeze iyo mabwiriza ugomba kwibahiriza kuko na about Greg hano governor wacu yaravuze ngo mukore mask amugire gute bwacyo ngo yewe ngo yarwaye ngo corona yamufashe ngo ari kuvurwa nyuma y'iminsi atatu yari akize na Trump byamubayeho ntabwo ari abo ngabo gusa rero ubwo nawe nyine bakweretse uko isi iyobowe nta fundi wihangane acyakora amahirwe nuko wagize ariko ntuduhatire kujya gufata izo nkingo ndabyumva iyo utarashyirwayo ngo bikugereho uba wumva byoroshye cyakora jyewe narabyakiriye kuko ntabwo ari ubwa mbere nari mpuye nabyo bambwira ngo ufite corona nagiye nabimpaka ariko ubwo niza nyine tuzamenyana ikindi nashimye nuko wavuze ngo umuntu azagiye ku bushake ariko wazanye rwose wazanye mobilizasiyo ikaze cyane kuri corona ngira ngo noneho barakumva niko isi ikora niko imeze banyirisi nibo bakoze uyu mugera rero wabo ufite impamvu ntabwo ndi bwitindeho hari ubutumwa rero bwa Elimine ejo twari turi kumwe mu kiganiro rwose ndagerageza kubagezaho ubutumwa budasanzwe iki kintu mpora nkivuga buri munsi mumbabare kubura ko ndajahagurika ndihuta umwanya wanjye ubu ni saa tanu z'ijoro kandi ngomba kuryama ngasinzira nkabyukira mu mirimo hanyuma rero ubutumwa bwa Elimine yerekanye neza uburyo abicanye bisha abanyarwanda barabarimbura nk'uko abisha abanyarwanda mu bwoko bw'abatutsi babarimbuye aba nabo bo barirwa baza ngo abantu batabwe aribo babatabye babishe ibintu murambivuga buri munsi umuntu akakubwira ko ari muri opozisiyo umutima w'uryamye ku mirambo y'abantu azaho abantu bahambwe iki kibazo cyoretse u Rwanda umuntu akaza kwivovota inkotanyi zagize ibi kandi uwo muntu umutima we n'ubwonko bwe buryamye ku mirambo ibihumbi Elimine rwose Imana izaguha umugisha ndabizi neza ko nk'uko wavuze ngo bakwita umusaza ariko ndabizi niko isi iteye niko isi iyobowe ndabizi neza ko baryamye ku buhutu iyo umuhutu avuze ati bariya abahutu bishe abatutsi baryamye ku buhutu uratumva icyo kigoryi wavuga ati bariya abatutsi bishe abahutu abaryamye ku bututsi ati umva icyo kigoryi niko babafata namwe mahere ubwo buhamya agiye gutanga
ariko wajya kubona ukabona umuntu araje inkote n'inzira muhindutse ararize abaye umusazi kandi azi neza ko aryamye ku mirambo y'inzira karengana ibihumbi n'ibihumbi binoge nibyo nabwiye abantu bavuga nti ibyo kunjyana mu madini mu byihorere murajya gusenga mukiyiriza mukagira gute ariko gutora mvuga ati giye burya makomere mugambane bamwishe ndimo ukagenda ahubwo ukajya wiherana n'Imana kandi umutima urakurya ibyo usenga ntabwo Imana ishobora kukumva kirazira kiziririzwa tureke kubeshya tureke kukubeshya mwaretse twiga kubana tukava mu macenga kuko twese tuziranye niko iyo ndirimbo ya mako ivuga ntabwo nshobora kukwemera yagiye ko umuntu anyobora nk'ikigoryi ngo turagiye nagumana ubugoryi bwanjye ariko ntunyongeremo ubundi hanyuma rero ntabwo ndibuze kubatindira ndajya ngo nze kubumvisha ubwo buhamya bwa ntabwo ari ubuhamya ni ikiganiro twagize kibijyanye na gacaca ku isi n'ijuru ariko naravuze nti nawo iri jambo ngomba kugira ngomba kuribika ijambo ngomba kurizigama hari n'abandi bagiye babitanga ariko ibintu yavuze je biteye ubwoba ni ibintu buri muntu wese yakagombye kumva n'umuntu ushaka kuba akajyanye guhura kidavuga kiryoshye muve mu kinyoma ushobora kuba uri umupasiteri ushobora kuba uri shehe ushobora kuba uri padiri ushobora kuba uri uwundi muntu ukomeye muri politiki ariko uzi kuryamye ku mirambo y'abantu buriya rero ikintu iri menejo yakoze rwose ndaramya neza ko yararuhutse nubwo bashobora kumuvuma ariko imbere y'Imana numwe ikindi kandi yatunze urutoki umwicanyi atitwaje ubwoko ariko baravuga ati uriya muntu kwa runaka yishwe nande mukaryuma niba ari abatutsi bishwe hariya ku gasozi wanyu mukabyuma kubera kuzi ko mukuru wawe cyangwa umubyara we kwa nyogose njyavukanaga na nyokuru wa sekuru zabo na nyina wabo na se wabo na nyirarume na bande biyo ukomoka ati sinamuvuga ugatuma byege kwa kundi muntu uribaza ko umuntu uri kurira ufite umubabaro mu gasho cyangwa ufite umubabaro w'uburyo bari kumwica bamuziza umuntu mwene wanyisha wayo maraso y'uwo muntu azahindukira kuze kubona uwo ari kurangiza urwo rubanza ntabwo rero ngiye kurondogora n'umwanya wanjyanye tuzongera ejo nk'uko mbibabwiye mfite ubutumwa n'ibitekerezo by'abantu ngomba kuzasoma mfite n'ibindi biganiro ariko mwumve ko ni ukuri twakagombye kuba abantu bazima tutubakiye ku bwoko tutubakiye ku nyungu za politiki tutubakiye kuri abari jyewe ubaho abandi baragashira murakoze rero reka mbaseza karimbo kamako ndangiza iki kiganiro tureke gucengana tureke gucengana twese turaziranye bashaka ubuzima bashaka kubaho n'abandi ndebera nawe rubanda rugufi rusenyerwa rukubitwa baratotezwa bashaka ubuzima bashaka kubaho n'abandi umugabo ngaseka imbohe urajyuse kupfutsa amenyo n'amabuye Ni hagitemba matanu buchi, beri teri miramba. Nzatanga gute se ku baranci 10 ndaranguza bitatu nzayakura heza rwose ntiyabo ndumva no kudufunga ntago azaboneka mwese nk'ubu nkawe none agarara hano sake mu mufuka ibyo bihumbi 10 binkure mu bitware nuko vambindu kumusazi nitwa umusazi umuntu yavuga ibintu bigaragara bizwi ubu musazi ukajya muri karantene ntacyo nshinzwe agenda umututsi ndi kuvuga nk'umututsi wageze ku musaraba icyo kintu cyo kuvomesha amazi hejuru y'intumbi
ziri munsi y'urugo kwa Masozera nakivuze uko babishe ndeba intambara irangira bavanya bangeke abarundamo kwezwa karindwi nakivuze nicyo cya niyo ntandaro y'ibindi byose n'ubu ngubu itumye ndanga gacaca reka ngende nsimbagurika ibyo mu binote muzagende mumbaza kuko ni byinshi birangira mugende muno tututu muzagende mutumbaza ndagaye umugabo witwa Mbana nyakubanda ibihuru yavuye Burundi yise ikintu kitwa umunyarwanda mu gice cy'adatene amaraso y'abana b'abantu imana izayamubaza hari uwo nari ngiye kuvuga ariko bararamije arabizi ariko uyu ari nagiye kurega kwa Mukantaganzwa batanze ndasinjoge byari byemerewe ibirebe hari uwitwa Rutagwendeka w'umutwa yaraje yigira umunyarwanda iwabo hari mu Butana mu Ruyigi mu Burundi abo ni abanyarwanda bakoze jenoside mu Bahutu hari uwitwa Save uyu munsi naje kuvuga nabo bamvuge kuko si ndazi ko ntacyo batinya uretse gupanga Save uyu munsi Imana yamukubise inkoni iramukubita umva kandi yari muri ba tekinisiye Tito Rutayimara yabaga yari afite imbunda zimurinda agenda n'imbunda mu ntambara n'umututsi nta n'umwe wapfuye arangije niwe agiye guhonyanga abantu b'abahutu basigaye uwari ku mfiro ntabwo ameze neza ntabwo Imana izahana abantu bageze mu ijuru iri kubahanira hano hasi hari uwitwa Kayigana umucikacumi njye ndi kuvuga abajenosideri ndi kuvuga abajenosideri ba nyuma y'intambara hari uwitwa Viatori wavuye i Burundi yakubise agafuni kugeza igihe yankubise urushyi ndi kurwana ku mugore uhetse uruhinja utaramara n'ibyumweru bibiri nyagasani sinzi nimba akiri uwo mugore ariko arwanya intambara amuvana mu maboko yabo bari bamutwaye bamuhambiriye n'abagore uruhinja maze kumwica afubika umwana Viatori Imana izamubaza amaraso y'abantu we n'ikigabo cy'ikigoryi kigigoryi kigigutu kitwa Gabose barafatanije barica baratsemba ikintu kitwa umugutu barakubita bajya mu bishanga bajya za rwanda ufite barakura hariya munsi yo kwa gitwaza hariya hari mu garaje iriya ni ugusibanganya hari igifose tanyanti wagumuna ngo dumburi intambara ikirangira ubu hari garaje nziza harimo ikintu kitwa umunyarwanda abana baganza aho baturutse harimo benshi mwabavandimwe mureke mvuge kugira ngo nduhuke barishe eto ya Kicukiro iyo bavuga ngo eto ya Kicukiro hapfuyemo abatutsi nibyo intambara ikirangira niyo muri umuntu wanjye yari yararokotse hari abaguye iyo byo tugiye nabona bonye we yigaga i Kigali ayo ni amakuru yambwira gataraba ariko yaje kuyibagira mu Gatenga ubu ndabivuga bazabataburura ariko ndagira ngo mbivuge babataburure bumve ko tubizi mena ntizamaze hari mu rugo kwa cyamunara batamufunga ava amari impumyi hari umuntu w'umwinosa mwiza sinzi niba yarapfuye na sezari mwiza muri tuwarete yabo huzuyemo abantu abafungwaga bose bafunzwe na Kanyonjo n'umugabo witwa Gatito w'umunyamurenge na Fred w'umuganda abo bantu barishe muri urwo rugo rwa cyamunara bari bashyizemo umurenge cyamunara niba yari yarahunze yaratarazaga umure ubu iwabo bashyiramo akarima k'igikoni cyamunara ntiyatinyuka kubivuga bamurimbura ndabivuze ejo bazataburura bashobora no kubica kugira ngo bahataburure hari ibintu rero Gacaca yaje ari ukugenda yuhira ku bayicitse iyo ngiye kuvuga ndavanga ariko nzavuga ni victime nzaba zanyica ariko kuba batarangije ntabwo bakishoboye nzavuga nzaharanira amarira y'abanyarwanda ari kuzima nzabaririra iteka kuba umuntu yaragiye asigara byonyine hari uwagukishije kuki utavuga ngo urakoze umuntu w'umunyarwanda waba umuhutu uwakugiriye neza ujye uvuga ngo wibuke ujye ushimye mu kirundi baravuga ngo wibuke na wa mugenzi mwahuriye ku ntebe y'ishuri
wibuke wibuke ushime tujye twibuka dushime FPR iraje atudivije iraje atudivije ibihango nta bihango iraje ishinze mu bacuka cumu ibiritse kubara abakene abicaraga ku mivure akabwira ati ubundi wowe ziriya mbwa z'abakutu twabonye hari uwambaye ijipo ijipo akagurisha ibye akamufunga iyo jipo ariko bibagiye ko intambara irangira twese bagendaga batwesitara ahantu akavuga ngo nta cyo kurya gihari nta cyo kuryamira mugende mu mazu mufate ibyo mwambara nta kintu cyabaga gihari buri wese yagiga mu rugo rw'umuntu agafata ikintu ibyo bintu niyo strategy yakoresheje uwo babusanganye agatebe ni umusahuzi w'agatezi kandi niyo yaboheje ngo bajye gufata ibintu baryamira bicareho yarize icyo uri gukora nta muntu n'umwe niwo bafatanye agasonga bugari yishyuye miliyoni zirenga umunani ndashima umugabo gatorano uri muri amerika ntaramvugisha igihe cyose muramuvuga yabaye intwaro niwe mugabo nabonye muzima wemeye guturugwa ari umugabo ukize bamuhaye amamiliyoni y'amarindi kujya gushinja mpimba ageze aho gatoya aragaruka byamuviriyemo guhunga hari abantu b'imfura abantu bagira b'imfura twahagaze ku bantu benshi ngahita nkubitiraho n'ibigoryi bimwe biva muri gereza bikaza bikavuga bikazunga abanyarwanda hariya biri ibigoryi byagiye mu ishyamba bagatwika bene wabareba bakabotsa za boroshete bakabatera ibyuma uyu munsi bakabacutse amaguru imitwe mu maguru yabo batavuga nijye uzaza kubavugira ejo bundi mako nabo zavuga ngo abantu biha kuvugira abantu ibigoryi turabivugira nyine ubu ninge wabaye pasoni badahaguruka ngo bivane hagahotoro kari ku mitwe yabo muri make rero ndatukanye kuki utampagarika ari kuki wemera nkakomeza mvuga mumbabarire kuko urakoze iyo twe twaguhagarika ugize umuntu wibasira ngiye kwabureja muri gacaca yego nabanye muri gacaca yo mu murenge wa muri Kicukiro mba muri gacaca yo ku Gikongoro mw'abanyarwanda mwarubyiruko nabonye bahamagaye kongera gutora FPR muri iki gihe imwe musigaye kuko n'ubundi misi yo kumara abahutu ntirashira byanga byakunda abahutu bagomba gushyira mu rwanda usironda batarabikuraho barapfa kuko option eshatu zatumye FPR itwara ni ukuza gufata ubutegetsi kwica umuhutu ikamurimbura n'imbwa y'umututsi yazamura umutwe imuvuga iyo ni zo objectif yaje ifi n'akandi gace nabira ngo Museveni ari hariya hakurya ngo yagiye i Bugara ngenda ababwira ibyo nzi ari agace kagombaga kugaruka nuko Kagame yahemukiye Museveni biriya byose ni amakinamico kandi mugomba kumenya ko Museveni adashobora kugira icyo ahemukirana nawe n'imandwa za Kagame nimba Kagame akina ariko bafitanye amabanga wari wumva bayavuga ni amabanga yo gukindura abahutu nta n'umwe uyavuga icyo ni cyo bari bafite naho Museveni nawe ni imbwa n'umugome rero hagati aho ngaho muri gacaca biri hagati yacu Museveni wenda agira ngo tutamutuka n'umukuru w'igihugu tube tubyihoreye oya sinamukuse nabuza amabanga ntabwo mututse ariko nshatse kuvuga ko ari we wareze interahamwe nkuru icyo nshatse kuvuga ni umubyeyi w'interahamwe nkuru ntabwo natinya yego nakoze rero kagasoza twarapfushije abavandimwe twarashyingiranaga twarabyaranaga twabyaraniraga muri batisimu ariko ndagaye abatutsi batakubitaza agatima inkendero ngo bibuke uwabagiriye neza ukuri kuzatsinda njya mbabazwa cyane kugeza ubu no kwitwa umututsi kubera iki bintera n'ishozi ndabisubiramo kuko FPR kugeza ubu ngubu abantu bose bo ku isi baravuga ngo ni abatutsi bayoboye ntabwo ari abatutsi bayoboye n'interahamwe ziyoboye ntabwo twigeze tubatuma kwica natwe bari kutwica mujye mutubabarira ariko mujye mutubabarira twarabaho reka mbe ndeke aho ngaho mbanze ndubwira urakoze twari tubabaye ushyizemo akantu tuma duseka ariko turaseka mu bikomeye turaseka mu bikomeye kugira ngo mbabwize ukuri ubuhamya noneho bushingiye ku byo yiboneye
kubwicanye FPR yakoze yarangize gasunikira ku bahutu urakoze cyane kuba wowe nk'umuntu wabyiboneye ubishyize ahagaragara kandi uvuga uti sinitaye ku buzima bwanjye mwongera mumfashe gato twibuka umugabo witwa Karemera ducece umugabo witwa Karemera wabaye imfura y'umuhutu hari ingera mbona nawe yarapfuye Karemera yagerageje guhagara ku batutsi abahagarara pe arangije bamukuriye bya furamvi abimbwa yo Karemera Froduwari ni Karemera oya ni umukaremera wo muri Gatenga yabaye imfura niba muntu wajyaga ajya kureba aho Interahamwe ziri yarabahishije abantu aho batuye abantu imbwa ziri kurya abantu agafata ikiringiti akagenda agahamba abaturanyi be abo bantu Karemera yarabazore yarabaryoye Imana imubabare imuhe ni we mugabo w'imfura twabonye ariko yarabizize ndavuga undi mugabo witwa Nsengiyumva Joni yabaye umugabo mwiza utabaho mu bantu bamuhambye n'igihe bamuhambye genye nicyo gihe banze kumuhamba ngo niniramo kugeza ubu gacaca nta cyamufashe ariko bamwiciye muri gereza yishwe n'umugabo utayisire wari warahoje amazu ari muri Amerika n'impunzi yavuye he yavuye Tanzania ni ibintu ni byinshi ni gacaca ni igisupu gacaca n'ubwicanyi gacaca ni igisongo ariko Interahamwe zambe FPA Interahamwe zo mu Rwanda zarabaye ariko the vrai promoteur b'Interahamwe ni FPA yarishe iherekeranya na bene wabo b'imkisi z'ingegera zo mu Rwanda arica aba mu Rwanda bakagenda batemba abahutu abatutsi FPR ikajya inyuma igatemba abahutu barajyaniranije nibaza iyo genocide izavugwa ryari abantu baracecetse ntaza nkasakuza ngo bene babarapfuye barapfuye ubuse nigiye ugaragara nigiye munyakuri wabonye abapfuye niyo mpamvu nitwa umusazi niyo mpamvu wanyita umusazi ubu nigiye muntu ugenyine ugaragara mu batutsi bose barimo kwa ubu nigiye wakagombye kwampagaza nkamvu imana izababaza nta rubanza mfite imbere y'imana urakoze cyane muvandimwe kuba wemera kuvugisha ukuri n'abandi bura bazatinyuka babohoke bave mu gikonoshwa cy'ubwoba urugamba turimo n'urugamba rugenda gahoro gahoro ariko ibintu ugaragaje abanyarwanda barabikeneye bakeneye kumenya ukuri kw'ibyabaye kuko twageretsweho urusyo FPR koko yikuraho ikibuye igisunikira kuri twe turi kurwana nacyo tugerageza kugenda dusesura tugaragaza ukuri ndi kubona rero iminota iri kuducika ariko rwarinda Betty umutumirwa mu nawe ukomeye muri iki kiganiro agomba kugira umwanya we noneho tugasa n'abagana ku musozo duha ijambo buri muntu umunota umwe kugira ngo dusubike ariko ubutaha iki kiganiro kigomba gukomeza twongera twinjira gahoro gahoro tugaragaza ibyabayeho urakoze ntuzongere kujya mu mwanya mbere y'abandi jyewe narapayutse narababaye ujye ubatangira wenda tuzatubigenza gutyo.